Hello, ndabasuhuje cyane. Nizere ko mumeze neza aho muri hose, nanjye meze neza. N'abatameze neza kandi namwe turabihanganishije cyane mukomere. Tugiye gukomeza kuganira ku buzima bw'umubyeyi n'umwana, kubera ko ari ibibazo abantu benshi bambajije ndi kugenda nsubiza muri iyi minsi kugira ngo mumaze kubimenyera. Ikibazo rero tugezeho ni icy'abantu bakunda kumbaza ko barwaye amabere nyuma yo kubyara. Ni ibintu bikunda kubaho ku bantu babyaye vuba, hagati yo kuva umwana akivuka kugeza nko ku byumweru 3-4. Bakunda kugira icyo kibazo, ugasanga umuntu arwaye ibere rijemo ikintu cy'ikibuye, amashereka ntabwo ari gusohokamo neza. Rero tugiye kurebera hamwe impamvu zitera umubyeyi kurwara ibere ndetse n'ukuntu yabyitwaramo n'utararirwara, uko yabigenza kugira ngo atazagira icyo kibazo. Nk'uko bisanzwe, nitwa Nyampinga Immaculée, ndi umuforomokazi. Niba ari ubwa mbere ugeze ku rubuga rwacu, tuguhaye ikaze kandi ndagusaba gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byose byungura umuntu ubumenyi ku buzima muri rusange. Hanyuma muraza kunyihanganira, mfite grippe, niyo mpamvu mwumva ndi kuvugira mu mazuru. Ku bijyanye rero n'amabere, ubundi nk'uko nayo babwiye, ndi kubabwira iby'umweru byo gutwita. Ubundi umubyeyi urimo kwitegura kubyara, amabere ye aritegura, hanyuma inzira z'amashereka zigafunguka. Hari n'abantu babona amashereka mbere yo kubyara. Ibyo ngibyo nabyo twabivuzeho, tuvuga ko ari ibintu bisanzwe nta kibazo bifite. Hanyuma rero iyo umuntu amaze kubyara, umwana agisohoka, umubiri utangira gukora ibyo twita colostrum. Ni ukuvuga ngo ni amashereka, mu Kinyarwanda bayita umuhondo. Ni amashereka y'umuhondo, aba ari amashereka afashe, ariko buriya mu muhondo haba harimo amazi menshi kurusha mu yandi mashereka. Hanyuma rero umuhondo uba ufite intungamubiri nyinshi ku mwana. Umwana aba agomba kuwonka uko wakabaye. Ni byiza ko umubyeyi ufite intego yo konsa umwana amwonsa ahereye ku muhondo, donc utangira konsa umwana akivuka. Hanyuma rero ukuntu uduhinja tuba tumeze, tuba dufite igifu gitoya, umwana yonka ibere ntarimarimo amashereka, ntarihumuze. Hanyuma rero kubera ko atarihumuje ya mashereka yari arimo, igihe uruhinja rwari ruri konka agumamo, andi akaza gukorwa agasangamo ya yandi nayo bikagumanamo, gutyo ku buryo usanga umubyeyi ahora afite amashereka mu mabere kubera ko umwana atamuhumuza. Ni nako tubivuga, iyo umwana atonga amashereka ngo ashire mu mabere tubyita ko atamuhumuza. Hanyuma rero nk'uko abantu bose bameze, buri muntu agira uburyo bwo konsamo. Hari ukuboko ukoresha ndetse ukumva no konsa umwana muri kwa kuboko nibyo bikoroheye kurusha kumushyira mu kundi kuboko wenda udakunda gukoresha, cyangwa se ugasanga umuntu yonsa umwana aryamye, noneho ahantu uryamira ukabasha konsa neza, ugasanga ni mu rubavu rumwe, ni urubavu rumwe uryamiye ukabasha konsa neza, ukanisinzirira rimwe na rimwe. Rero iyo umwana ibere rimwe cyangwa ariryo akunda gufata gusa, irindi bere amashereka arimo agumamo ntasohoke, noneho bikaba bishobora gutuma ya miyoboro y'amashereka ibyimba, noneho ugasanga ibere rirabyimbye rimeze nk'irijemo ikintu kimeze nk'ibuye. Ntabwo kiriya kintu kiba ari ibuye, ahubwo aba ari amashereka yahezemo. Ibyo rero babyita ngo rujoma amamere. Ni ikibazo giterwa n'uko umubyeyi aba yonsa umwana ibere rimwe. Uraza kumbwira ngo ntabwo umwonsa rimwe ukurikije uko nyine wumva ubyumva, ariko ukunda kumuha ibere rimwe, wenda na rya rindi ukarimuha, akenshi ibere ryajemo iyango rujuma rirababaza, umwana yarikurura ukumva urababara, wakumva ubabara ugahindura ukamuha rya rindi ryoroshye. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu iyo umuntu abikomeje, tuvuge wenda nko mu cyumweru cya mbere utangiye guhembera amashereka araje, utangiye guha umwana ibere ry'iburyo. Ni urugero mfashe. Utangiye guha umwana ibere ry'iburyo, araryose ararifunguye, amashereka yaryo arasohotse mu buryo bworoshye. Akenshi ibere ryafungutse riranikama ku buryo amashereka atagumamo, n'iyo umwana atarihumuje amashereka arakomeza agasohoka. Hanyuma mumbabarire, hanyuma nyuma
umwana agasinzira yaza kongera gukanguka ukamuha ibere ry'iburyo urumva ryari ry'ibumoso riri kugumamo amashereka ntasohoke uko rero ugenda ibyo bintu bisubiramo ya mashereka arimo hariya amera nk'avura cyangwa se agakomera ku buryo noneho kugira ngo asohoke bigorana icyo gihe rero imoko itangira kubyimba ikanakubabaza ku buryo niyo umwana none hari tamiye umva upfuye umva bibabaza cyane ku buryo udashobora gukomeza kuri mu ya mashereka rero yagumye muri ryabere iyatinzemo ahinduka ibintu bibi serire ziyagize zirapfa zamara gupfa akaborera mu ibere akaza agahinduka amashyira ni ukuvuga ngo cya icyo gihe biba byarenza ngorujema byahindutse infection ugasanga rero ugize infection y'ibere hari abantu benshi njya mbona no kwa muganga baje kwivuza bafite ikibazo cya infection y'ibere wamubaza amateka y'aho byatangiriye ugasanga ni ikibazo yatewe n'uko atonyeje umwana ryabere ngo naryo amashereka rishiremo rero ni ukuvuga ngo ni bibi kandi kibi cyabyo nuko nyine iyo bitinze bimaze iminsi gihindura donc bihindukamo infection umuti rero cyangwa se icyo ugomba gukora niba ufite angorujoma mamere reka tuba ariho duhere ku muntu ibere ryabyimbye ririmo ikibuye kandi amashereka yaryo adasohoka neza asohoka bigoranye icyo gihe ikintu ukora ibyiza ni uguha umwana ibere icyo ukimara kumva nyine hajemo akantu k'ububabare no kubyimba kw'ibere tangira umwana ibere iryo bere uba ariryumuha urimuhe arihumuze noneho na rya rindi wenda yari asanzwe amenyereye konka kugira nabyo bitazazamo urireke ryikame cyangwa nawe urikame kugira ngo naryo ritazazamo icyo kibazo hanyuma umwana uko ashatse konka umubanze ryabere rifite ikibazo kugeza igihe amashereka ashiriyemo rikoroha rika amashereka nyine agashiramo burundu hari igihe rero umwana ayo mashereka atayakunda ntakunde kuryoha ubundi iyo umwana yonka buriya akoresha imbaraga nyinshi muzabirebe n'icyuya kiraza kumva arahumekera hejuru ziriya ni imbaraga nyinshi aba ari gukoresha akurura amashereka rero iyo ibere rimeze gutyo riramurushya kurikurura ugasanga riramuvuna agahitamo kuryihorera cyane ko aba abizi yuko hari irindi bere ryoroshye kugira ngo aryonke hanyuma rero niba ufite icyo kibazo ukaba utangiye kugira ububabare mu ibere rikaba ritangiye kubyimba tangira uriho umwana cyane niba rero urihaye umwana ntaryonke kubera wenda amashereka arimo yahindutse atakiyakunze cyangwa se ukaba wumva ufite ububabare bukabije kubera ko hari igihe bishobora kuba bikubabaza cyane none ukaba wananirwa gukomeza kuryonsa umwana icyo ugomba gukora ni ukurikama washaka hari utuntu udukoresho abantu bakoresha bakama ibere ariko ushobora no gukoresha intoki zawe ukarikama ya mashereka ukayamaramo ni wo muti ugifatwa ni wo muti mutubare wo kurikama amashereka agashiramo buriya niyo ugiye kwa muganga nicyo bagukorera bararigukamira amashereka bakayamaramo barangiza bakakugira inama yo kujya ushyira umwana ku ibere ariryo uhereyeho kugira ngo icyo kibazo kitazongera kubaho hanyuma niba hajemo ikintu cya infection infection uyibwirwa n'iki uyibwirwa n'uko uzana amaswaganga mu kwaha hazamo inturugunyu zibabaza ukumva ko babyita amaswaganga niba zatangiye kuza watangiye kugira infection icya kabiri ni ukugira umuriro niba watangiye guhinda umuriro ubwo watangiye kugira infection mu ibere icya gatatu ibere riratukura rigahishira ubwo rero ibyo ni ibimenyetso bya infection niba ufite infection jya kwa muganga byihuse icyo gihe nta nubwo washyira umwana ku ibere kubera ko iyo harimo infection haba hajemo ibintu by'amashyira ubwo urakomeza kumwonsa ibere rizima irindi ubanze urivuze ariko urumva ko mbere y'uko ibyo bintu biba umuntu ashobora kubyirinda niyo nama nabagira ni ukubyirinda hakiri kare hanyuma rero ku babyeyi mwitegura kubyara n'ababyaye vuba ndagira ngo nyine iki kibazo mugikemure mukirinde ubundi umwana iyo umuhaye ibere urabimanika ukavuga uti muhaye iry'iburyo niba atari humuje agahaga agasinzira atari humuje nta kibazo niyongera gushaka konka uramuha ibere ry'ibumoso ibyo bintu byiteho niba ngombwa ujye ubyandika
ku gapapuro ugashyira ahantu wonyereza kugira ngo ujye wibuka ngo namuhaye iry'iburyo none ubungubu ndamuha iry'ibumoso kugira ngo bikurinde ko wagira icyo kibazo. Ndumva rero hari ibyo navuga ku bijyanye na ngorujo mama mere cyangwa se kurwara amabere ku muntu wabyaye, ariko wabaye utanyuzwe cyangwa ufite igitekerezo ushaka kuduha watwandikira muri comment, nta kibazo ziradufasha. Ariko ufite n'ikibazo cy'umwihariko wanyandikira kuri WhatsApp namba yanjye 0788 78 95 44. Ndagusaba gukora subscribe niba utarayikora kandi ukore share kuri iki kiganiro kugira ngo kigere kure, uraba uduteye inkunga. Ndabashimiye rero ko mwankurikiye, mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.